Nkuko bisanzwe rero ni umusore wanyu Galas cyangwa se umwana w'umunyamurenge sha. Uyu munsi twagarutse turi kumwe n'umusore wanyu Moses. Moses bimeze bite? Tumeze neza Galas. Ndishimye cyane kuko wongeye kuntumira no kuntumiye vuba cyane. Ntabwo nabiteganyaga ariko nukuri ndishimye cyane ko ngiye kuntumira muri studio za Galas TV. Urakoze cyane. Urakoze nawe. Kugutumira mu byukuri ni request z'abantu cyangwa ni ubusabe bw'abantu. Ngira ngo wabonye ikiganiro twakoranye cyarakurikiwe cyane bishoboka cyane kabisa ariko hazamo comment zigiye zitandukana cyane cyane nkuko bisanzwe ikintu cyose kigira comment nziza nimbi ikiganiro cyose gitwaza yabwiriza runaka yabwiriza uzasanga hariho dislike na like kandi ari ijambo ry'Imana umuhanzi w'indirimbo z'Imana nka Mbonyi araririmba hakajyaho dislike na like nta hantu wasanga dislike hari like atari dislike ariko icyatumye mbasha kuvuga ngo nongere ngutumire twongere tuganire ni ukubera ko haje comment nyinshi kandi zisa nk'izitandukanye n'izindi comment zisanzwe ziza hari comment dusanzwe tubona bitewe nuko twakuriye mu bihugu bitandukanye nk'uko twabivuze mu kiganiro cya mbere usanga umuntu wari kuvuga ati uri kuvuga ikinyarwanda cinshi kubera ko muzamuvuga ikinyarwanda mwagerageje mukavuga ikinyamurenge sometimes ibyo umuntu arabinenga kuko ntibabaza impamvu bivuga nuko wenda uba warakuriye muri cya gihugu ariko kandi nabwo turabashima kuko ni ukugira ngo cya kinyamurenge kidacika ngo twibagirwe ururimi rwacu nabyo ni byiza ariko muri comments twabonye si icyo gusa cyagarutse kandi cyagarukaga abenshi hagaruka batubwira ibyo bintu ko muvuga ikinyarwanda kubera ko mutavuga ikinyamurenge ariko kuri wewe si icyo cavuzwe havuzwe ikintu cyane cyo kuvuga ngo uwo muntu ninde ko tutamumenye si umunyamurenge icyambere reba ururimi ari kuvuga ikindi icyo cy'ururimi tukagihurizaho n'abandi bose batakuriye mu Rwanda batakuriye mu imurenge ariko icyo kintu cyo kuvuga ngo nturi umunyamurenge niki kiza gituma abantu basa nk'abatagushira amakenga mu byukuri alright Galas ndagushimiye cyane kubera yuko umpamagaye kugira ngo tubashe gusubiza ku bibazo nk'ibyo icya kabiri ndagushimiye cyane nshimira n'abadukurikiranye nshimira abakoze like n'abakoze dislike buriya iyo umuntu akoze dislike ntabwo abakwanga ahubwo abasha hari cyo batabashije gusobanukirwa hari cyo atabashije kumenya ahubwo akeneye kumenya ikintu nshaka kukwereka ndashaka kukwereka yuko ngo abantu bavuga ngo ntabwo tuvuga ikinyamurenge nibyo ariko ntekereza ko ari ba bantu nyine babaye muri Kongo cyane bazi ikinyamurenge ariko especially ufatiye ku bantu babaye muri ibi bihugu bindi mu Rwanda mu Bugande muri Kenya hano naguhaye urugerejo ubundi ndavuga ngo hari abana barimo kuvukira hano muri Kenya urimo kumbwira ngo bite akavuga ngo power noneho rero icyo gihe ntabwo umwana bizamukura kwitwa umunyamurenge nta nubwo bizamukura kwitwa umukongomani ngo kubera yuko amubwiye ngo bite akavuga ngo power ni uburenganzira bw'umubyeyi cyangwa se ni inshingano z'umubyeyi kugira ngo amubwire ati nibakubwira ngo bite ujye umusubiza ngo ni byiza kubera yuko azaba ashaka kugarura umuco ariko ntabwo bizabikuyeho wa mwana ngo kuko avuga igiswahili ngo abaye umunyakenya cyangwa ntabwo ari umunyamurenge rero no kubera iyo mpamvu abantu bakigendera kuri urwo rurimi kuko tudabashije kuvuga neza urwo rurimi ngo dusobanure neza mu kinyamurenge nkuko bikwiriye ntabwo yari iyo mpamvu iyo ntabwo yakabaye impamvu ahubwo impamvu nuko tugomba kubanza gutekereza niki cyari kirimo kuvugwa mu kiganiro cyashyirwa gite mu bikorwa ese byagenda gute so rero no kubera iyo mpamvu mboneraho no kubasubiza ngo ugende umukongomani ariko wabaye cyane mu gihugu cya Uganda niho nigiye amashuri yanjye yose harimo primary secondary and university rero ariko kuba narahigiye no kuba narahabaye ntabwo ibyo binkuraho kuba ndi umunyamurenge nta nubwo binkuraho no kuba ndi umukongomani especially nabo twiganaga nabo alright now nubwo nabo iyo tuganira bajya bambaza ngo ese uri muri Kongo kuko babizi neza kuko mu gihe cyo kurangiza amashuri nasubiraga muri Kongo mu gihe cyo gutangira amashuri nkagaruka muri Uganda nkava Uganda nkasubira muri Kongo so no kubera iyo mpamvu nabonye barimo kuvuga ngo arimo kuvuga ikinyarwanda cy'abantu babaye mu Bugande especially nibo nabanye amazina ye nibo nabanye nabo ariko amazina ayo ngayo si ikibazo kube usibye yuko kuvuga ngo Moses ni mu cyongereza ni
nkuko bavuga ngo Moise. Irindi izina ryanjye nitwa Muhozi kandi Muhozi ntabwo ari izina ryo mu Bugande ni izina ya ry'umuco sinzi niba ariko navuga ngo ry'umuco ry'ururimi rwacu ntabwo ari kuvuga ngo ni izina ry'ubwoko runaka. Muhozi hari undi munyamurenge wewe uzi witwa Muhozi? Ndabazi benshi cyane especially kuko bamwe n'abantu bakomeye nubwo ntabana usinga hano ariko ndabazi rero kubera iyo mpamvu ntabwo ntekeza kwizina aricyo cyaba ikibazo. Nta kibazo, turaza kubona muri comment abantu bazi abandi banyamurenge bita Muhozi baratwanikira muri comment. Gusa izina ryo hari n'umwana ushaka kuvyo hano hari umwana kasarani bita ngo ni Uhuru Kenyatta. Urumva ndakeka ko ari kubera ko yavukiye muri Kenya ariko abazi undi munyamurenge witwa Muhozi batwandikira muri comment. Aha comment. Alright, rero urakoze cyane nkomeze wenda nsubiza kuri bamwe bagiye badushimira cyangwa se bagiye batunenga mu magambo amwe n'ayandi. Nabonye mu nundi wavuze ngo ndi umuteka mutwe. Alright, mboneraho kumusubiza nakurikirana iki kiganiro. Ntabwo kuvuga ku kibazo cya Congo harimo indi interest. Mbere wenda nakomeje kugenda ntanga urugerejo ubundi ku gihugu cy'u Rwanda ariko reka ntanga yo ku rugero ku gihugu cya Uganda cyangwa se ntanga yo urugero ku gihugu cya South Africa. South Africa Mandela ahaguruka arwanira ubwigenge bw'abanyafurika arwana kugira ngo abanyafurika bareke guhohoterwa no kwicwa ntabwo yigeze areba ku bwoko bwabo gusa yarebye ku gihugu cyose nka Afrika y'Epfo. Rero nanjye uyu munsi kuba mpagarara ntabwo ndimo guhagarara nk'urwanira ubwoko bumwe gusa especially twebwe dufite icyumwihariko kuko turimo kwicwa turimo kugirirwa nabi turimo twakuwe mu byacu twapfushije abantu bacu barimo gupfa bakaribwa n'inyamaswa abantu barapfa ntibashyingurwe abandi baratekwa ntitumenye iyo baguye none kubera iyo mpamvu twebwe twaje kwadressinga kugira ngo abantu dusobanukirwe ubunini bw'ikibazo dufite nitumara kumenya ubunini bw'ikibazo dufite bidufashe kugira ngo duhuze ibitekerezo n'imbaraga kugira ngo dushake umuti muri twebwe ubwacu twibere igisubizo. Rero wavuze ngo ndi umwesikoro ndamushimira cyane buriya nawe yatanze igitekerezo uko abyumva ariko ubwesikoro ntawe nasabye amafaranga kuko buriya abantu bajya bakunda kuyobana cyane umwe akagira ikibazo kuri mugenzi we wenda yamubwiye ngo muzane amafaranga cyangwa muzane iki aho yeye nta mafaranga kuko nibyo nkora byose nta contribution y'umuntu yariyo yose I do as myself kandi nkakoresha my financial so I know God will provide me kugira ngo nkore icyo ngomba gukora ntabwo nitaye abavuga ntabwo kandi ntabwo nzacika intege kuko especially n'umuryango wanjye ejo bundi waranyandikiye barangwa bati big up Moses ntugira ikibazo cy'ibyo bavuga no kuguca intege tukuri inyuma gasta ikiza nuko twebwe tugushyigikiye kandi tuzi icyo ukora n'ishyaka ufite ukomoje ku muryango bituma ntekereza kukubaza harya wari wambwiye ko uvuka mu wuhe murara ababyeyi ari bande? Nakubwiye ngo nitwa Muhozi Moses ndi umwana wa Pasteur Lachere Muhirwa ndi umuzigaba nk'abamwishywa abanyabyinshi babagige ndi umuzigaba w'umuhire wo munzi yo kwa Kigogo. Right, ngira ngo ndakwibwiye. Uranyibwiye, narengeye kukubaza ngo mu kinyamurenge nubwo hari benshi nanjye ubwanjye nanjye sinakuriye muri Kongo sinahazi sinzi ruguru kuko navukiye muri Bizura duhunga nkiri mutoya ariko uyu munsi umbajije ibisekuruza byanje nobimenye. Moses nkubajije ibisekuruza bigera kuri bitanu byawe wabibasha? Alright, umbajije ibisekuruza bigera kuri bitanu ntabyo navuga kubera yuko especially jye ugiye kinini cyane mvuye muri Congo namaze igihe kinini mu bintu by'amashuri naho umuryango wacu uhungiye ukaza mu Rwanda ukaba uri mu Rwanda bavuye muri Congo nabanye nabigihe gito cyane bitewe nuko nari mfite akazi narakoraga so sometime simbe involve cyane muri ibyo ngibyo ariko umpaye icyo kizami ejo naza nagisobanuye kuko nagenda nkabwira papa nkambwa ni please bambaje gucya none ga nsubiza kubera yuko nicyo nakubwiye cy'abantu bakuriye mu mahanga nicyo kibazo tugira. Sawa, urakoze cyane gusa ubwo none nguhe na devoir kuko ahandi uzabibazwa. Hanyuma ikindi kintu ndi bubaze uyu munsi ndashaka ko tujya deep ho gatoya kugira ngo abantu bamenye Moses wariwe. Moses
Ah, kuba abantu basa nk'abafite amakenga kuko ushobora kuba wenda utari umunyamurenge ariko ukaba ufite ishaka ry'ubunyamurenge. Ese icyo kintu ubundi giterwa n'iki ko umuntu wese umuntu utari umunyamurenge afite uburenganzira bwo kuvuga ku kibazo cy'abanyamurenge. Nono nk'ikiganiro twakoranye numvishije usa nk'umusore w'umunyamurenge ufite ishaka kuko nta kibi wavuze ku banyamurenge. Nukubera iki abantu bakugirira amakenga hanyuma icyakabiri? Ese hari akazi kandi wigeze ukora gashobora kuba katuma abantu bakeka kuri ikindi kintu? Right, Galaxy, jewe nta ibyo kuvuga ngo hari akandi kazi naba narakoze gatuma abantu nta kazi nakoze kadasanzwe. Nta kazi nakoze kadasanzwe n'utuzi twose nk'utwa abantu bose bakora. Like almost hano muri Kenya dufite abanyamurenge bacuruza, dufite abagufite amaduka, dufite abakora ubusekirite, dufite abakora utuzi twinshi dutandukanye. So nta kazi nakoze kadasanzwe, ahubwo abantu gusa bibaza ku rurimi rwanje. Kubera ko ntavuga ikinyamurenge kandi nkabavuga ko ndi umunyamurenge, nicyo kibazo gusa. Ariko nta kindi kidasanzwe usibye waba kizi ikidasanzwe yazagishyira muri comment akatubwira ati giye nk'uko hari uwo nabonye wanditse avuga ngo umutipe ntabwo ari umunyamurenge ndamuzi n'ababyeyi be ndabazi especially yavayo nawe akavuga ukuri akavuga ati akandika ati uwo musore ndamuzi yavuka ha ababyeyi be naba n'uyu so nta kandi kazi kadasanzwe galas naba narakoze gashobora kuba katera impungenge abanyamurenge ahubwo baza gusa ku rurimi kubera yuko ntavuga ikinyamurenge. Urakoze cyane Moses, reka ngushimire ku busobanuro uri gutanga bwiza bunyuze amatwi ya buri muntu ushaka kumva ari kumva pe nkeretse utabishaka. Gusa ikintu twasaba abantu nanone nuko umuntu uwabuzi ukuri gufatika ajye muri comment akutubwire cyangwa ampamagare akumbwire nge nzaza nkukubwire live gutyo. Urumva koko nanjye telefone yangira afunguye uwabuze ukuri wajya kuyimuha akanyandika kambwa ati witubesha ndakuzi uruyu n'uyu kandi nanjye nzahita mbikubwira kuko nta kintu gikomeye cyane turimo guhisha ahubwo ikituraje shinga nuko tureba ku kibazo cya Kongo. Hanyuma nibutse neza watubwiye ko uwavukiye mu Kamombo mu Bijombo. Oyaye navukiye mu Mibunda aho bita kwitara. Kwitara. Yes. Uwavuye yungana gute? Navuye yo ndumwana w'imyaka 7. Hanyuma ukurira he? Okay kuvuga ngo navuye yo especially ntabwo navuye yo cyane kuko nubundi najyaga njya mu Bugande kwiga nkagaruka nkasubira muri Kongo nkava muri Kongo nkaza. Urumva ntabwo nariyo mu Mibunda. Yes. Yego. Nazaga Uganda nkiga ariko mu kiruhuko nkasubirayo nkaza nkiga nkasubirayo. Rero urumva kuhava neza nahavuye ejo mu kuhava cyane nuko ababyeyi bari bamaze kuvayo batuye Butare nange ngo ndangiza amashuri yanjye mpita mbasanga Butare sinahita nkomeza gusubira iriye. Urumva nakomeza kuhaba ariko nkaba mu gihe kimwe na kimwe. Urumva umuntu watangiye mu Bugande kwigira muri primaire kugeza muri kaminuza ni imyaka myinshi, aho urangiriza primaire ukajya muri secondaire ukajya muri kaminuza that's a long time. Ariko rero igihe kimwe na kimwe nakundaga kuba ndi Uganda. Niyo mpamvu sometime ururimi rwanjye wenda nakacinze indimi zo mu Bugande kubera ko nibo twakoraburaga abanyankore abagande abanyarwanda bo mu Buganda bo bita abakonyine. So niyo mpamvu. Urakoze cyane Moses. Hanyuma reka tubwire abantu ngo Moses yasobanuye uwari we abari bamufite bayakureho cyangwa se uzukuri nawe akutubwira reke kumirimira mugani w'Abafaransa. Yes. Urumva avugisha ukuri atubwire ngo uyu muntu si umunyamurenge. No nge nka nibaza ngo se ese ubaye utari umunyamurenge iryo shaka ryaba riri guturuka he? Okay, all right. Nanjye reka mbonereho kubasubiza. Reka mbonereho kubasubiza. Jewe ndi umunyafurika. Kandi ndi umuntu uharanira uburenganzira bw'abanyafurika. Ikiri nigeze gusoma Bibiliya ngira ngo niba ari muri Danieli cyangwa ngira muri Danieli niba atari muri Danieli mu isezerano ariko rya kera. Hari aho bavugaga ngo ikiri kumukumbi nicyo kiri no kumushumba wayo. Sasa ikiri kumunyamurengo uyu munsi nigeze kukibona ku Rwanda. Nigeze kukibona ku gihugu cy'Ubugande. Iyo ugiye muri historic ibihugu byose byagiye bihura n'ingorane nk'izi z'ubutegetsi bubi budatuma abanyagihugu bamwe na bamwe bisanzura. Iyo turebye ku gihugu cya Uganda mu gihe cyo muri 74 uhereye muri 62 ubwo babonaga independence hari ubuyobozi bwaje busimburana burimo ubwa Milton Obote burimo ubwa Idi Amin Dada. Ubwo buyobozi hari abantu
bajyaga babangamirwa rimwe na rimwe niyo mpamvu abasore bari bari bayobowe n'umugabo witwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bafashe umwanzuro baravuga bati reka duhunge bajya mu buhunzi nkuko turi mu buhunzi ariko nyuma yo guhunga bajya kugira igitekerezo bavuga ngo ntabwo byagarukira ku buhunzi gusa ntabwo byagarukira ku buhunzi ariko kuba turi impunzi hari icyo natwe twakora bikora bigira bagira ishyaka bamaze kugira ishyaka bafatanya n'abandi basore baturutse mu bindi bihugu bitandukanye harimo abanyarwanda barimo His Excellency Paul Kagame barimo Lt Fred Gisarwigema n'abandi bahita bafatanya kubera yuko nabo bari barahunze mu Rwanda bitewe n'ubuyobozi bubi bwariho baba bahuje ikibazo noneho bemeranya yuko bagomba gusolvinga icyo kibazo cya Afrika bivuga ngo bari bafite umutima wo gukunda Afrika rero jyewe uyu munsi noneho reka tuvune kuvuga nk'umunyamurenge reka mvuge nk'umunyafrika jyewe nkunda Afrika sinkwiriye kubona hari umunyafrika wabura amahoro sinkwiriye kubona hari umunyafrika ukurwa mu bye mbonereho no kubwira abantu ngo uyu munsi niyo najya muri Amerika abanyamerika bakampubwe n'igihugu ntabwo nakwitwa umunyamerika bazashyiraho ngo black American ibivuze ngo black ni ka kantu gashatse kunsubiza ku mugabane waho mvuka rero jyewe ndabivuga nk'umunyafrika cyambere ndabivuga nk'umukongomani nkabivuga nk'umunyafrika uharanira uburenganzira bwa kiremwa muntu bitewe nibyo nize kuko no mu byo nize ibyo nabyo birimo sase rero kugira ngo mbone abakecuru uyu munsi bagwa mu mashyamba baribwa n'inyamaswa bicwa ntitubashingure ibyo byonyine ntabwo byanatuma nceceka ibyo byatuma mvuga nk'umunyafrika rero ndabasaba ngo iki kibazo bari kugifata nk'icyo umunyamurenge noneho bagifate nk'uko nagize ishyaka nk'umunyafrika simple as that reka tuvuge ngo nagize ikibazo nk'umunyafrika ariko bitavujije yuko ndi umukongomani ariko giyewe noneho umunyamurenge ahubwo reka tugifate ko nagize ishyaka nk'umunyafrika aba basore barimo Museveni bamaze kujya muri Tanzania bahungiye mu gihugu cya Tanzania cyarimo umugabo witwa Julius Mwalimu Nyerere bamaze kugerayo bamusobanurira ikibazo nibyo navugaga ejo bundi ndavuga ngo reka dusobanurira aba bantu ibibazo tunyuramo aba bagabo bayoboye akarere ka Afrika jyewe rero buriya murajya kumba barira imyumvire yanjye abazungu ni inshuti na ndazamurijwe gato kubera ikibazo cy'umuyaga abazungu ndabizi bateye imbere ndabizi bafite ibintu byaribyo byose ariko sinjya nizerera muri bo cyane nkaho nkuko nakwizera mu mbaraga zacu tugira twebwe ubwacu twaba igisubizo cy'ikibazo cyacu Afrika yunze ubumwe ifite uburenganzira bwo guhamagara president Kisekeje uyu munsi ufite inshingano mu kuboko kwe zo kurinda abanyagihugu zo kurinda umutungo w'abanyagihugu zo kurinda ubusugire bw'igihugu cya Kongo kugira ngo asobanure impamvu abantu bamwe batotezwa impamvu abantu bamwe bicwa impamvu bamwe bakurwa mu byabo kandi acecetse igihugu cya Kongo kibona independence muri 1960 twabonye independence icyo gihe twari muri Kongo niyo mpamvu uyu munsi iyo Kongo tuba tutari abakongomani ntabwo bamwe bakabaye babarirwa muri guverinoma impamvu babemereye kuko bashyirwa muri guverinoma nubwo bamwe bagiye bakurwamo babashyize babemereye constitution yabemereye kujya muri guverinoma kuko bazi gukora bene igihugu icyo rero nicyo kimwe mu bintu bishobora kuntera ishyaka nkavuga ngo no ntabwo naceceka kugeza Kongo ibonye amahoro ibintu ni bibiri Kisekeje aveyo ya dressing yabwira isi kwanza kubwira isi ibyo biracyaraho East African Union umuryango wunze ubumwe w'ibihugu bya Afrika bamuhamagaze niyo mpamvu nari nzi ngo nzagaruka hano namaze kubona feedback kuva mu bayobozi nandikiye kuko hari n'umugabo umwe twari turimo kuganira mu gitondo aba muri Afrika y'Epfo bamwita kubera umuyaga mwinshi uwo mugabo ari muri South Africa bamwita Julius Marema Julius Marema twari turimo ni umugabo nawe nkunda w'impirimbanyi uharanira uburenganzira bw'abanyafrika twari turimo kuganira noneho yarambwiye ati nabonye ikiganiro wakoze n'umunya South Africa ariko arambwiye ati byakabaye byiza next time nubu urimo gukora ikiganiro uzagikore mu cyongereza kubera yuko nta abantu benshi hari igihe bataku understandinga ikibazo urimo ku addressinga rero impamvu nari mbivuze
iki kibazo cya Kongo twebwe ubwacu tutabanje kugiha uburemere kuko urumva ubu buremere twahaye comment ureba uburemere buhari nubwo rurimi kandi ururimi icyo kibazo no kujudging umuntu nuwahehe numuki amezate ateyate yazanywe nande turamuzi aratwibeshaho. Alright, mboneho no kubwira umuntu watwandikiye muri comment nanone aravuga ngo ninshaka mbireke. Eh ngo ninshaka mbiveho ibyo kubivugaho yacyanditse mu cyongereza bavuga ngo it is better leave it because the sum of people the sum leaders who you wrote the letters is the one of involved in that issue. Ariko je ntabwo nemeranya nawe. Impamvu ntemeranya nawe usibye bo nibampamagara bakambwa ngo we are involved nitwe turi muri ibyo ngibyo nibwo nzemera ariko jewe ntabwo nemeranya nabo umuntu uri involved muri iki kibazo ni government ya Kongo kuko ifite uburenganzira bwo kurinda umunyagihugu no kurinda abana ba Kongo binjira igisirikare buri munsi inshingano z'igisirikare no kurinda igihugu n'umuturage sasa uyu munsi mu gihe barinze igihugu n'umutura badashaka kurinda igihugu ntibabashe no kurinda umuturage ntacyo baba bakoze rero kubera iyo mpamvu jewe uwo ndeba nk'ikibazo ni government ya Kongo uyu munsi icyakabiri harema umuntu wambwiye ngo wanyandikiye inbox kubera yuko abantu harabanditse aranyandikiye inbox arambwira ati rero Moses ikibazo gihari ati ibyo bihugu urimo kuvuga ingabo zabyo zimwe ziri muri kiriya gihugu nk'izirinda amahoro sasa ndashaka nawe kumusubiza wendi ingabo za Tanzania zishobora kuba ziri muri UNESCO ingabo za zibindi bihugu zishobora kuba ziri muri UNESCO kandi UNESCO iri muri Congo ariko wenda birashoboka ko ibi bihugu ntabwo barabona umuntu uvayo ngo ababwize ukuri ku kibazo uko kijya imbere noneho baganira na perezida w'igihugu wakababwira ati mu gihugu ni amahoro sasa rero nitwebwe kuvayo tugaragaze ngo perezida ibyo avuga siko kuri kugira ngo duharanire uburenganzira bwacu noneho icyo gihe rero nitubibwira Tanzania tukabibwira Kenya tukabibwira Rwanda tukabibwira Uganda icyo gihe bazicara bahamagare wa mugabo bamubwiye ati uratubwira kuko igihugu ari amahoro ariko hari abantu barimo abanyagihugu bimpunze ejo nari ndimo gukurikirana ejo bundi nari ndimo gukurikirana speech ya President Museveni arimo gusubiza bari abantu batavuga ururimi rumwe n'ubutegetsi aravuga ati twebwe icyiza dufite demokarasi dufite nta mpunzi tugize dute dufite hanze nta mpunzi kandi koko abari yo bagiye kwishakira imibereho gusa ariko ntibagiye bahunze ibibazo bagiye basize ubutaka bwabo bazagaruka bubake sasa rero twebwe ikibazo dufite turi impunzi rero ikibazo n'ukwanga ubuhunzi ikibazo n'ukwanga ubuhunzi rero jewe mfite icyizere muri aba bagabo kubera yuko bahirimbaniye uburenganzira bwa Afrika icyiza cyo nkundira ibi turimo kuvuga igikombe nka UA igihugu nka Uganda banywereye kuri iki gikombe cy'ubushari barahunze barishwe u Rwanda narwo rwakorewe genocide abantu barishwe rero uyu munsi ndabizi neza nk'u Rwanda na Uganda na Tanzania na Kenya tubicaje tukabibabwira batebuka cyane kubyumva kubera yuko nabo babifiteho nosiyo baba barabibonye akavuga ati aba bantu twe guceceka bikazavaho bikarenga umubare w'abantu bapfuye kugira ngo natwe tutamera nk'ibihugu kuko right now u Rwanda genocide irimo kuba amahanga yaracecetse kandi yarabirebaga right now abanyamurenge ku isi hose barimo kwandika ibipapuro nawe uje ubibona save murenge n'abazungu bakabikora save murenge abasomali bakavuga save murenge ariko ibihugu biracecetse nta nuravaye ngo abaze kubera icyo aba bantu barimo kwandika ibipapuro African Union United Nations UN irahari ntabwo iravaye ngo ibaze ngo ese kubera iki aba bantu bigaragambye kubera iki bibipapuro bicicikana ku isi hose baracecetse kimwe kuko genocide yari irimo gukorwa mu Rwanda amahanga acecetse uyu munsi iyicwa rubozo riri muri Kongo abantu barimo kurigiswa bakicwa bakagirwa nabi amahanga aracecetse amahanga aracecetse rero ntabwo ba perezida bibi bihugu bashobora guhaguruka gusa mu gihe twebwe abene gihugu tutababwiye ikibazo dufite ngo noneho bahaguruke badufashe rero niyo mpamvu nge navuyeyo ndavuga nk'umukongomani w'umunyamurenge icya kabiri ndavuga nk'umunyafurika uharanira uburenganzira bwa Afurika
Afrika tugomba kugira amahoro. Afrika dufite umugabane mwiza. Afrika ifite dufite umugabane ufite buri kintu cyose. Especially Congo. Congo ifite buri kintu cyose cyifuzwa. Biragatsindwa kureba umwana w'umukongomani ari ahantu arimo gusabiriza kandi Congo ifite ubutunzi, ifite resources zishobora gutunga abanyagihugu bose. Rero jewe nkabampagarara mvuga ngo sincitse intege. Nzabikora nk'umunyamurenge. Nibatabyemera mbikore nk'umunyafurika cyangwa se mbikore nk'umunyafurika. Murakoze cyane Moses. Hanyuma reka mbashe kuvuga gutya ngo ni nka conclusion kuko nje nzagutumira kenshi gashoboka kuko ufite ibitekerezo bizima, ndabyumva pe ko ari ibitekerezo bizima bishobora kubaka. Ikiganiro cy'icyongereza wifuza tuzakigutumiriramo ukivuge n'ibindi bitekerezo zakomeza, ariko kuri uyu munsi ahanini naguhamagaje kubera iyo confusion iri mu bantu yo kumva ko uyu muntu si umunyamurenge ariko ari kwigira umunyamurenge. Nimba ari kwigira umunyamurenge atari umunyamurenge, niki akeneye ku banyamurenge? Point d'interrogation. Bakagushiraho ikibazo. None nje nkibaza ngo ni byiza ko umuntu uzi ko uyu muntu atari umunyamurenge ariko ari kumwigira avugisha ukuri, umuntu nawe uzi ko abikora kubera kumuharabika cyangwa kudashaka ko ibitekerezo byawe byumvikana, biraba ari inzitizi zikomeye bitewe nuko bizagera nawe uri umuntu byana guca intege. Nimba ubuzi neza kuri umunyamurenge ariko kuri uyu munsi ukavuga ngo nibatabyumva ko mbivuga nk'umunyamurenge reka nzabivuge nk'umunyafurika ariko nkomeze, urumva ibyo bintu ni uguca intege. Ejo turi kubigarukaho cyane kugira ngo uyu munsi ntaba ari Moses, ejo ngo hazabe undi muntu nawe bamuvuge ngo si umunyamurenge, ejo ngo bavuge ngo uyu nawe si umunyamurenge. Nimba ari umunyamurenge atari umunyamurenge ababiturusha batubwire tumenye impamvu ashobora kuvuga ko ari umunyamurenge atari umunyamurenge. Galaxy wenda dekane kujya kure, wenda dusoze na niyo topic yo kuvuga ngo si ndi umunyamurenge cyangwa ndiwe. Ababyeyi navuze bari mu Rwanda barabazi kuko haruna barija haruna bavonye wa comment nzaravuga ngo se ngo abo babyeyi yavuze nibo babyeyi be. All right, nibavayo bakavuga ati Moise si umwana wacu, I will come out and apologize. Mvuge ngo I'm sorry kuko nise uwo ntariwe umwana utaruwa. Mugihe ababyeyi bazavayo ababyeyi banje bona vuze kandi barazwe. Especially nahano muri Kenya mfite papa mudogo umwe atuye kitengera yitwa Edinas atuye kitengera afite petit frère yitwa Ndabarishe Eric atuye Longai. So yewe umuryango nuvayo ukavuga ngo Moise ntitumuzi mubega harya nawe aho yaye mubaziga ati bakavuga ngo ati ntitumuzi ntabwo twigeze ntitunamuzi. Naba babyeyi banje mvuga ngo nababyeyi banje bona address nze nkababyeyi banje bakavuga ngo sibo babyeyi banje. It's fine, nzavayo mbwira abanyamurenge mbabwiye ngo I'm sorry. Reka icyo tugikoze. Right. Niyo nzira nzima. Niyo nzira nziza. Kuko already n'iki kiganiro iyo tumaze kugikora kikajya online, mfite nyohereza ababyeyi banje, mfite na bene wacu bari muri Congo, mfite umusaza bamwita Amon, baramuzi cyane kuko neje ubundi ari mu binembwe, mfite petit frère ari hariya bamwita Nkiriho. So bose ngenda mbibasangiza ibiganiro. Ariko mu gihe bo batarambwa bati se beat urimo gukora ibiki kutari umwana wacu kutwiyitirira. Umunsi bazavayo bakavuga ngo ndabiyitirira. Especially nzavayo kandi ndabibasezeranyije nzaza mbabwiye ngo I'm sorry, namaze kumenya ukuri ko nibeshye cyangwa se nababeshye. Ndumva icyo kigano icyo kibazo twakirekeraho. Sijere katu yi closing aho ngaho. Katu yi closing adutyo ni byo nta bindi. Yes. Ikindi nshimire cyane hari umuntu wanyandikiye ushaka hard copy y'ibyo nanditse kubera yuko ibyo wandikiye ibyo nandikire babayobozi uyu munsi nari maze iminsi ntari tutavugana kuri online ariko ndamwizeza ko namaze nzabimwoherereza mu gihe nzaba mubonye ari online nzabimuha birahari. Hari nabonye bavuga ngo mbizane hano mbisome kubisoma kwitangazamakuru ntacyo bigize bikwiriye abo bigenewe. Gusa icyo nasaba ni kimwe, societe Nyamurenge hari ibintu dukwiriye kwima amatwi tukabyima n'amaso. Ibintu byo kuvuga ngo uri yavugurura imirunaka twebwe turebe icyo twubaka, turebe ikintu kiduteza imbere. Jye uyu munsi
mu mateka y'u Rwanda babohoza igihugu hari umugabo mu Senegali niyo bibuka nawe baramwibuka iyo habayeho kwibuka hari abagabo hari aba Senegali bavuze ngo ntabwo twaryama mu Rwanda abantu barimo gupfa baraza baza muri Senegali nakubaza mu Rwanda urwanda kugira ngo rubone amahoro igihugu cy'u Uganda haje abantu baturuka mu Rwanda haje abarundi haje abava muri Tanzania haje no bakongomani ntabwo Museveni yigeze avuga ngo mwebwe ni mugende ntabwo muri abanyagihugu oya ariko yarebye ishyaka bagize bate bafite rero uyu munsi ishyaka dufite ni ishyaka ryo kugira ngo tugire iwacu galas birababaje nawe harabuzi nange harabonzi murabizi muri iki gihugu cyane Robert Hotel reka giye niho nkunze gutanga urugero mu minsi mike mpamaze uza abantu bamaze kwicwa abantu barafatwa mu nzira bagaterwa ibyuma urajya mu kazi umunyagihugu akagusanga ngo wese wowe ubone utakazi utari umunyagihugu dupfushije abantu abantu bacu baguye impande zose zisi ibyo ngibyo ni ubukene bwo kubura gakondo ni ubukene bwo kubura igihugu niyo mpamvu je wese aba umunyamurenge wese ahari n'umunyamasise kuko especially njye niba bumva uru rurimi kandi ndabizi n'abandi bakongomani barimo ababembe n'abafurero bagiye batura hariya hawe bararuzi iki kibazo n'icyo umukongomana hari ku isi hose kugira ngo Kongo yongere igira amahoro kandi twebwe nitwe dufite umuti w'igihugu cyacu kugira ngo kibe kizima ariko nihabaho ibintu byo guca intege ugacika intege ubu abantu bashobora kuzaza bakavuga ngo ariko we galasi nigeze kubona bavuga ngo we galasi igire mu byo kuririmba gusa ibindi bireke bivuze bashobora kuzaguca intege mu mwuga wawe n'abandi bafite ibitekerezo twakigiyeho byiza utinye kubazana kubera yuko waciwe intege n'abantu rero muri twebwe twikuremo umwuka wo guca abandi intege buri muntu ashyigikira uwundi Bibiliya iravuga ngo abana ba Isiraeli iyo bajyaga kubohoza igihugu bumvaga ngo abayuda abo mu muryango wa Yuda batabaje abo mu muryango wa Benyamini abo mu muryango wa Benyamini batabaje abo kwa Isakari abo kwa Isakari nabo kwa Zebuloni bagiye gutera ibunaka rero uyu munsi nitushyira muri ibyo ngibyo ntabwo tuzakomeza turabacakara sincere speaking tuzaguma turabacakara no matter ngo ukora akazi kangana gute nusha kubuhembwa amadorari 1000 ku munsi ariko ntibizagukuraho kwitwa umucakara n'abana bawe bazakura batitwa bene igihugu baho ngaho ahubwo bazaba basa n'abana baguzwe bazaba basa n'abantu babagurano cyangwa babanyagano rero icyo nsaba ndasaba ngo iki kiganiro nanone banyamurenge aho muri kwisi hose noneho uyu munsi giyewe reka nsabe wenda kankoreshe uru rurimi nsabe ubusabe bumeze buke none abanyamurenge nibavuye twebwe batubwire ibitekerezo byiza tuzabashyigikira nk'abanyafurika nimba batemera abandi nk'abanyamurenge ntibemera abandi kuko ibyo bavuga bishobora kujya mu buryo cyangwa se bishobora gukemura ikibugo turashaka guhamagarira abanyamurenge aho bari ku isi hose aho abanyamurenge bari ku isi hose ku isi hose simvuze muri Afurika gusa ku isi hose baveyo batugaragarize bo umuti babona w'ikibazo wacu n'ubuhe noneho twebwe tuzabashyigikira nk'abanyafurika kuko dufite umutima wo gukunda Afurika wo gukunda abanyafurika kuko icyaba ku munyamurenge nicyo cyaba kuri kuwundi muntu ari we wese umunyamurenge n'umunyafurika umunyarwanda n'umunyafurika umusaza Afurika n'umunyafurika niyo mpamvu twebwe tugomba gukora uko dushoboye kugira ngo twubake Afurika umugabane wacu wa Afurika ugire ubumwe tugire urukundo simbizi niba hari ibindi wifuza kumbaza ariko jyewe especially ubutumwa mfite nubwo ngubwo bwo kugira ngo abantu twese tuveyo especially tuvuge ukuri tuvuge ukuri tubwire isi buri mu akarengane kacu jyewe noneho by'abanyamurenge akarengane gashize natuza ahondi simple as that no matter niba batekereza kuko wenda hari izindi nyungu ziri inyuma yo kuvuga ngo ndi umunyamurenge ntari we ariko noneho jyewe umunyamurenge uyu munsi agize gakondo na amahoro ariko uyu munsi jyewe umunyamurenge kuvugirizwa induru nk'inyamaswa birambabaza gukurwa mu bye birambabaza ababyeyi barapfa badafite nk'abatarabyaye badafite abana aba babyeyi barimo kugwa mu mashyamba ibyo byose birambabaza rero no kubera iyo mpamvu ndasaba ngo abanyamurenge twese aho turi tubanze tureke iby'ururimi tubanze turebe ikibazo cyugarije ubwoko duhagurukire hamwe dufatanyirize hamwe turwanye umwanzi dusubire muri gakondo nitusubira muri gakondo ibindi byose bizaba bikemutse yego murakoze cyane Moses Imana iguhe umugisha kabisa ngira ngo byinshi mu byo abantu bifuzaga kumenya barabimenye kandi
ushaka gusobanukirwa yasobanukiwe nkeretse wa wundi ufunga amatwi adashaka kumva. Reka nkubwire ngo urakoze cyane, Imana igo mugisha. Hanyuma igihe cyose wakwifuza guhabwa ijambo imbere za kamera, ushaka kugira icyo ubwira abantu, uzatwiyambaze, turahari. Kuko twebwe dushigikira umuntu ufite ibitekerezo bizima. Ufite ibitekerezo bitari bizima, nibimenyekana ko atari bizima, nta natwe turamunenga. Yes. Ariko ibitekerezo bizima ugomba kubiha umwanya. Murakoze cyane Moses, nitubiyambaza natwe muzaduhe karibu kandi. All right, Galaxy murakoze cyane. Mbashimire cyane kandi umurimo mukora w'itangazamakuru ni mwiza cyane kugira ngo tumenyeshe isi biri mu mitima yacu. Mbonereho nabankurikira kubabwira ngo sinzacika intege. Don't think that I will lose my hope. I will not lose my hope. I will continue to do what I feel that it is better. Ndabizi hari ibyo abantu batekereza ngo bimwe ni ukuri ngo niko kuri, ariko hari igihe ukuri kutaba ukuri, hari igihe ukuri kose kutaba ukuri. Jyewe abo bafite ibihamya by'uko ibihugu nandikiye wenda biri imbonwa mu kibazo dufite muri Congo, ubwo wenda bafite ibimenyetso byabo, nabo bazave babivuge, bavuga bati twebwe ntabwo dushyigikiye kuko ibihugu bya Afurika bijya mu kibazo cyacu, kubera yuko tuzi ko igihugu runaka na runaka kiri involve muri icyo kibazo. Ariko jyewe nta gihugu nshinja mu kubura umutekano kw'abakongomani, usibye igihugu nshinja ni igihugu cya Congo. Ndetse ni umuntu nshinja cyane ni umuyobozi w'igihugu, kuko umuyobozi w'igihugu afite mu nshingano ze kurinda abaturage, akarinda ubusugire bw'igihugu buri kintu cyose. Icya gatatu, nta jyewe hari ikintu ntarimo kumva cyo kuvuga ngo munisikiri ku butaka bwa Congo ntakimaze. Iba nayo ifite uburenganzira uyu munsi ngabo za munisiko zari kurara zivuye ku butaka bwa Congo, ariko kubera ko ntafite ubwo burenganzira bizaca muri process nanone. Ndabizi neza kuko hari igihe bizagera bigakunda. Icya gatatu, mbere yuko tujya mu bihugu by'abazungu muri European Union, mu bihugu by'u Burayi cyangwa se United Nations Africa, tugomba kwishakamo igisubizo. Na cyane cyane urubyiruko rwa Congo tugomba kwishakamo igisubizo. Jyewe mbibabwire, okay, jyewe niyo mushaka mu kiruhande, ariko mwishakamo igisubizo bizanezeza cyane. Kuko dufite benshi bo kwigiraho, tubanze tureke ibindi. Muhaguruke iyo muri, muve muri Australia, muve muri Amerika, muve muri Canada, tuve muri Kenya, tuve mu Rwanda, ariko nitumara kuhava turwanirire cyangwa se duharanire ubusugire bwo kugira gakondo. Ngewe hari ijambo Apotre Gitwaza ajya akunda kuvuga rikaneza, avuga ngo nta kintu cyamushimishije mu buzima nko gukurira mu bijombo, akaba ariho yigira. Urumva, afite ishema ry'uko yahigiye, afite ishema kuko yahavukiye. Sasa ubu ngubu rero utariyo nta shema wagira. Uyu munsi umunyagihugu araza akavuga ngo mimi ni mwana y'inki. Sasa niba ari mimi ni mwana y'inki, wowe ni mukimbizi. Sasa mukimbizi si izina ry'umuntu. Icyo ryonyine ryakabaye ritubabaza, tukarara twafashe icyemezo. Jyewe agahinda mfite ni kamwe gusa, nuko uyu munsi abasore nka babiri bifata bakazamuka bakajya kurwana, bashyikayo kubera yuko bagiye ari babiri kandi bagiye kurwana n'abantu 500, ugasanga hapfuye umwe hasigaye umwe. Ejo mu gitondo hakazamuka abandi babiri, ariko nyamara twese duhuje icyo gitekerezo tugahagurukira icyarimwe, tukagenda turi abasore 1000 na wa mwanzi wacu twamurusha imbaraga, twamurusha ubuhumekero, tukamuhashya kugeza ubwo bavayo bakavuga ati turemeye. Umunsi abana b'abasore b'inkotanyi bahagurutse bakavuga ati byanze bikunze kama mbaya. Hari akaririmbo nabonye kuri ntuze yawe kavuga ngo dawa ya moto ni moto. Sasa rero natwe tugomba gusubirisha umuriro kuko twebwe twarasenze n'Imana yatwemereye igihugu. Sasa twebwe kurwanira igihugu nicyo kigezweho, tuve mu bindi turimo, ibindi tubanze tubishyire hasi kuko Imana yatwemereye igihugu ikatubwira ngo kirahari. Muhaguruke, iryo shyaka tuba ariryo dukoresha, tugende natwe. Ndabizi neza Imana iri mu ruhande rwacu, tuzanesha ababisa bacu. Kandi cya kabiri, niba bitaba ibyo ngibyo, kiseke daveyo ahagarare ku mugaragaro yake abo bahaye imbunda zirimo kwica abaturage, akuri security mu baturage, ibirwanyisho byose bisubire mu kigo cya gisirikare. Nibimara gusubira mu kigo cya gisirikare, buri munyamburi mukongomani wese agira ubwisanzure.
sibirenze kuri icyo gusa turashaka ngo igihugu cya Kongo cyongere gihe uburenganzira buri mukongomani kugira ijambo muri leta apana kugira imyanya yifoto gusa umuntu akitwa generali ariko mu nama zifata ibyemezo bya ba generali generali ntabe yafata icyemezo kuko dufite ibyo kureberaho dufite ba generali mu ngabo ariko uyu munsi wacu haratwitswe kumanywa ntabwo hatwitswe ninjoro ariko ba generali ntabwo bigeze bafata iya mbere ngo bahagarike kubera iki nuko babashyize mu myanya yo kubitirira gusa ariko imyanya idashobora gufata ibyemezo natwe tube bamwe mu bantu bafata ibyemezo muri guverinoma ya Kongo icyo kizadufasha kandi kizaduha kizaduha uburinganire mu gihugu kizaduha amahoro noneho ushaka kujya muri Amerika agenda agiye gutembera ariko afite ahavuye ariko uyu munsi wa urava muri Amerika ukaza gusura umuntu muri Kenya ni nokuva mu buhunzi ukaza mu bundi urava muri Kenya ukajya gusura umuntu muri Uganda no buhunzi mu bundi ariko tristi ugende ubu ngubu natwe dufite uburenganzira dufite uburyo bwo kubaka igihugu twakubaka igihugu rero buri muntu arwanirira uburenganzira buri muntu arwa agira ishyaka ryo mu rugo noneho ibindi byose bizaze nyuma ibindi bizaze nyuma twamaze kugera iwacu noneho nubwo tuzavuga tutuyunguye rwose ntabwo yari umunyamurenge buriya warakoze kugira ishyaka noneho iwanyu nahangaha itahire na amahoro ariko icyo nakubwira ni kimwe nuko nka twa Afrika dufite ibibazo bitwugarije ariko nanone muri Afrika dufite uburenga ubushobozi bwo ku bwo gukemura bya bibazo ansoreze ku ijambo ejo bundi mu mwaka uriya watambutse wa 2019 Putin wo mu Burusiya yakoze ikiganiro aravuga ngo ikintu kimbabaza nuko abanyafrika batizera ko muri bo bafite ubushobozi bwo gukemura ibibazo byabo ararangije aravuga ngo Afrika niwo mugabane Imana yahaye ubutunzi bwose arangije ngo ikintu kimbabaza ngo nuko abanyafrika ibyiringiro byabo babishyira mu bazungu ariko ntibamenye ko bazungu kandi ari bo banzi b'umunyafrika ba mbere ni amagambo yavuzwe n'uriya mu perezida wabishaka najya kubimufowardingira ndabifite si ukuvuga ngo ndakore ndavuga ibintu gusa na himze arangije aravuga ngo mu banyafrika harimo abantu bashobora gukora imihanda hari abantu bashobora gukora indege hari abantu bashobora harimo abakomando uzarebe mu bisirikare mu gisirikare cy'Amerika abakomando ni abanyafrika niyo haba mu Burusiya so rero twebwe kudukoresha nk'amashinare mu bindi bihugu izo mbaraga dukoresha nk'amashinare mu bindi bihugu twabikoresha kubaka umugabane wacu ndetse no kubaka ibihugu byacu so ndabasaba abari badukurikiye mwakoze cyane kandi buri muntu wese ufite igitekerezo cyubaka aki hari n'umuntu nabonye wakwandikira kuvuga ngo we kutaramutumira na uzamutumire birashoboka iyo comment sinayibonye yarakwandikira kuvuga ngo uzamutumire ubwo nawe uzamutumire nawe twumve ibyo atubwira so Imana ibahe umugisha Imana ihe umugisha Kongo nubwira ijambo rye rikoreshwa cyane muri Uganda muri Uganda bagira moto cyangwa se bagira ijambo rivuga ngo for God and my country kubw'Imana n'igihugu cyacu rero nanjye nubwo ari moto ya Uganda mundeke nyikoreshe nanone kubw'igihugu cyacu Kongo n'Imana turabizi tuzasubira muri gakondo tuzasubirayo tuzahubaka ntituzapfira gushira niyo haba muri twebwe hari abadagishaka reka nkubwira akantu kamwe nayo nibagiwe hari abantu bumva kuko uyu munsi niyo Kongo yagira amahoro batataha yes kuko hari n'abantu njyanganira nabo kumva Kongo yabavuye mu bitekerezo so uwo nguwo rero ntibyagutangaza kujya kuri comment akandika akakubwira ati biveho byibagirwe kubera yuko we yamaze kwibagirwa Kongo ariko umuntu ugifite ishyaka ry'iwabo umuntu urushya ubuhunzi tuzafatanya abamama barahari abapapa barahari abasore barahari bafite ishyaka ijambo rimwe rya nyuma Mordekai yabwiye Esteri ambwira ngo nudahaguruka ngo ugire icyo ukora ku gihe nk'iki Imana ntizabura gutabara Abayuda abakongomani bari muri Amerika abakongomani bari muri Kenya abakongomani bari Australia bari Canada n'ahandi mu migabane y'isi Europe Asia Australia n'ahandi nibadahaguruka mu gihe nk'iki Imana ntizabura gutabara ubwoko bw'abakongomani kuko hari abazabyuka hari abimana izabyutsa bavuga ngo nimuhaguruke bagira ishyaka nibamara kugira ishyaka kandi Kongo izabyuka yatunganye ifite amahoro rero Imana ibahe umugisha aho muri hose ku isi Imana ibagirire neza Galasi wakoze kuntumira nawe wakoze cyane Moise murakoze.